niko kuba umukinnyi kwa ariseni nihoreho yarabaye umusirikare wigeze gutegura ibisaso inkomoko yo kuba umukinnyi ariseni nihoreho yaba yarabaye umusirikare wize gutegura ibisasu umukinnyi nihoreho wa wareba siporo watijwe muri bugesera efusi avuga ko atigeze abo umusirikare cyangwa ngo yige ibijyanye no gutegura ibisasu nk'uko byavuzwe ku giti cye akeka ko byaturutse kuba yarakiniye ikipe ya rukinzo efse y'igipolisi cy'uburundi uyu mukini wasinye ikipe ya Lyon Sport mu mera za kana bibiri na mu watsinze bitego cumi mu mwaka w'imikino wa bibiri na ndetse abo wa gatatu mu batsinzi ibitego byinshi burundi ntibyakunze ko akinira ikipe ya Lyon Sport ahubwo imutiza umwaka umwe muri bugesera FC mu myaka ibiri yamuguze nyuma yo gusinyira ikipe wihutaye byavuzwe ko afitemo amasomo ya gisirikare ndetse ko yize ibijyanye no gutegura ibisazwa aganira na h doti inosenti nihoro ariseni yabihakanya avuga ko aribwo aribwo akirangiza ishuri ndetse ko atari kubona umwanya wabyo ati si ukubeshya rwose ngewe ndangije amashuri muri uyu mwaka wa 2019 na cumi n'icyenda urumva uwo mwanya ntabwo nigeze nkubona akomeza avuga ko nawe yabyumvise ndetse akaba akeka ko byaturutse kuba yarakiniye ikipe y'igipolisi cy'uburundi ya rukinzo FC ati narabyumvise ndetse maze kubyumva inshuro nyinshi gusa ntabwo ari byo kubera ko nakoze naho, naho, nkinira ikipe y'igipolisi cy'uburundi rukinzo FC nkeka ko ariho byaturutse urutahizam myaka makumyabiri wakiniye Rukinzo FC imyaka ibiri akaba aje gukina mu rwanda avuye muri olimpike stars uyu ni iwareseni wagize n'akabazo k'imvune mu ikipe ya bugesera aho atagaragaje ku mukino wahuje ikipe y'ingabo z'igihugu ape futuboro kreb na bugesera efuse aho ikipe y'ingabo z'igihugu yaje gutsinda inyagi ibitego bitatu ku busa ikipe ya bugesera efuse aho bizimana niki wavuye mu ikipe ya leo siporo aho yayigijemo avuye mu ikipe ya muhanga esi muhanga na yari yamukuye mu ikipe ya giti kinyoni azamuwe na koca abudu kiri nzenzi kugeza ubu ngubu akaba yarafashije ikipe ya peri futuboro kreb mu kunyagira bugesera aho yitsinda ibitego bibiri ikindi kikaza gutsindwa na dani usengeimana kuri penarite nigeria sande jimu yatangiye imyitozo muri sport kugeza ubu ngubu aho uyu tahiza mu mushyariro sport onijimu ukomoka muri nigeria yatangiye imyitozo muri ikibe nyuma yo gushyira umukono ku masezerano kuri uyu wa gatatu tariki ya cumi n'umunani ubushyu bibiri na makumyabiri sande yagombaga gutangira imyitozo ku mugoroba kuri uyu wa gatatu ariko imvura nyinshi yaguye mu mujyi wa kigali ituma imyitozo idakorwa kuri uyu wa kane tariki ya cumi n'icyenda ubushyu bibiri na makumyabiri n'ubwo uyu utahiza yatangiye yatangiranye imyitozo na bagenzi be ni imyitozo yatangiye guhera mu gitondo yakorwa na nimugoroba nyuma yo gusinya sandegemo yatangaje ko yishimiye gusinyira ikipe ya rino siporo ndetse ko yiteguye kwitwara neza ashyigikiwe n'abafana agize ati ndi hano kugira ngo nange ibyo mfite byose ndasaba abafana kunshyigikira bakamba hafi nanjye mbasezeranye kutazabatenguha kandi tuzagerana kuri byinshi dufatanyije sandegemo urutari uzamu uje gusimbura abagiye kandi akaba yizeza abakunzi ba rino siporo kuzabageza kuri byinshi goro mahiya si ikibazo kuri twebwe tugomba kumenya icyo dufite umutoza wa Football Club adire Elad muhammedi umutoza mukuru w'ikipe y'ingabo z'igihugu Football Club adire Elad muhammedi avuga ko golo mahiya bazahura muri League atari ikibazo atari ikibazo kuri bo ahubwo ikibazo aribo bagomba kumenya icyo bafite n'icyo bakeneye Football Club mu mpera z'iki cyumweru gitaha ku wa makumyabi n'umunani ugushingwa biri na makumyabiri izakira goromahiya mu mukino ubanza w'ijonjora ry'ibanze ya caf champions league uyu mutoza avuga ko goromahiya bazahura atayo kibazo ahubwa ikibazo ari ku giti cyabo mbere yo gukina na goromahiya bagomba kubanza gukina hagati yabo bakamenya icyo bashaka ati cyambere na mbere no gukina na gorumahiya tubanze dukine hagati yacu twumve ko dufite ubushake kandi twifitiye icyizere gorumahia si ikibazo kuri twe nitwe tugomba kumenya icyo dufite tukamenya n'icyo tugomba gukora ikibazo so tuzaba duhanganya ikibazo nitwe tugomba kwigirira icyizere nitwe tugomba kwinjira mu kibuga dushaka insinzi grumahiya si ikibazo kuri twe umukino ubanze uzaba kwwa 28 n'umunani ugushyingwa ni mu gihe wo kwishyura uzabera kenya kuya gatanu ukuboza bibiri na makumyabiri apeli futuboro kurebe nikomeza izahura n'ikipe izakomeza hagati ya eri nasiri yo muri ribiya na beroswadi yo muri adiri ngo ntabwo atewe ikibazo no kuba kubaza ahoranagurumahiya kuko ngo ikibazo ubwabo aribo bagomba kumenya icyo bakeneye kuba ubwabo aribo aribo baziheraho bakamenya icyo bashaka n'icyo bagomba gukora ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri rya tenisi mu rwanda ryatangije irushanwa ry'abakiri bato izamara iminsi itatu ishyirahamwe ry'umwe ry'umukino wa tenisi mu rwanda batangaje irushanwa ngarukamwaka ry'abana bakiri bato mu kiciro iciro bitandukanye irushanwa byatangiye kuri wa gatanu tarikimakumyabriuinkabri ikazatangira kaguing aakumyabiri hatangwa ibihembo byabitwaye neza buri ciciro irushanwa riri kubera ku kibuga cya sericri siportive d kigali mu rugunga mu mikino y'umwaka yakererejwe n'icyorezo kovid y cumi n'icenda hazitabira abana bari mu byiciro by'abataringije imyaka cumi n'ibiri imyaka cumi n'ine imyaka cumi n'itandatu mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru karenze teojeni perezida w'ishyirahamwe ry'umukino wa tenisi mu rwanda rwanda tenisi federation yavuze ko irirushanwa izajya bari buri mwaka kugira ngo abatoza batoranya abakinnyi baba bagomba kwitabira amarushanwa mpuzamahanga abateganywa imbere ndetse bikanafasha abana kugira umuco wo guhatana bashaka itsinzi Abana batangiye kurushanwa mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya makumyabiri Ugushyingo hakiri imikino y'amajonjoro bigendanye no kuba yarashyize muri aya matariki kurusha uko bari kuryimurira umwaka utakarenze yavuze ko abashatse ko abana basubira ku ishuri byarangiye kuko abana bazatsinda bazahembwa ibihembo birimo amafaranga y'ishuri n'ibikoreshwa mu gihe cy'umwaka wose kimwe mu byatumye babitegura kuri tariki ya makumyabiri na makumyabiri na kabiri twabonaga nyuma y'aho dushobora kutabona abo bana bitewe n'uko bari kuzaba baragiye mu mashuri babarizwamo ahubwo abana bose muri iyi minsi imyaka cumi n'itandatu bose bari mu cyiciro cy'abazajya ku ishuri ku wa mbere itarikiya makumyabir a gatatu gushingo bibiri na makumyabiri turizera ko rero bazajya bazagenda baramaze gukina nta kibazo bafite baramaze gusoza muri irushanwa ry'abana ntabwo ari amafaranga akoreshwa mu bihembo ahubwo ubu abana ba mbere bafite ibihembo byo kwishyurirwa ishuri umwaka wose abana ba mbere muri icyo cyiciro bazahembwa kwishyurirwa ishuri umwaka wose bahabwe n'ibikoresho by'ishuri kuko batatu ba mbere bazahembwa ni ukuvuga ngo buri cyiciro cy'abahungu n'abakobwa uwa mbere mu cyiciro azishyurirwa ishuri abandi bahabwa ibikoresho umwaka wose karensi te wo jene perezida w'ishyirahamwe ry'umukino wa tenisi mu rwanda muri irushanwa ry'abana batarengeje imyaka cumi n'itaratu n'imyaka cumi n'ibiri na cumi n'ine mu bahungu abakobwa byatewe inkunga na motenegro rwanda kampani iva muri porotigali ikaba amagingo aya ngaya wayisanga aha kubakwa ikibuga cy'indege mu karere ka bugesera irushanwa riraba buri mwaka abana bava hirya no hino mu gihugu baryitabiriye kuko muri ariti eva bateganya ko nibura abana bari hagati ya mirongo inani n'ijana bagomba kuzitabira iri rushanwa kwiyandikisha ubu kuri buri mwana batari mu makipe ni ubuntu kimwe n'abandi bose upfa gusa kuba uri mu cyiciro cy'imyaka iteganyijwe kandi hatabayemo no kwiba imyaka atoze yahagaritswe imikino ine azira kwinjira mu kibuga akambura umupira umukinnyi w'ikipe yakinaga nayo umutoza w'ikipe ya karishiyo kataniya yo muri serise mu butari witwa guzepe rafayeli ihagaritswe imikino ine nyuma yo kwinjira mu kibuga yambura umupira umukinnyi w’ikipe bari bahanganye gize yambuye umupira umukinnyi w'ikipe ya virobanese bakinaga mu ijoro ryo kuwa gatatu cy'umweru kugira ngo adatange umupira uvamo igitego cyane ko umukinnyi wari ugiye kurangira ikipe ye iyoboye ibitego biri kuri kimwe uyu mutoza yavanye uyu mukinnyi ku munota wa mirongo cyenda n'arindwi umukino uyu mukinnyi wa virobanese yatwaye umupira nyuma yo guserebeka neza ariko mbere y'uko akora ubu buryo bwashobokaga kubyara igite uyu mutoza yahise yigira hafi amwambura uyu mupira amubuza gukina nyuma yo kwinjira mu kibuga kwa bwana rafayire ze peze kandi ari umutoza hisi ahabwa ikarita itukura nanone ubuihagaritswa imikino ine ubuyobozi bwa seri a ah, bwagize buti ubwoumukino wari ugiye kurangira umutoza yinjiye mu kibuga ajya kwambura umukinyi umupira w'ikipe bahanganye atuma umusifuzi ahagarika umukino kugira ngo amukure mu kibuga amashusho mutoza ari kwinjira mu kibuga akambura umupira umukinnyi w'ikipe bahanganye yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga bituma benshi bagaruka ku kuntu jose mpourinnyo yigeze kwinjira mu kibuga mu mukino wo gufasha akambura umupira umuha umuhanzi witwa on onimasi abazasifura umukino wa aperi Football Club na goromahiya bamenyekanye abasifuzi bazabura umukino uzahuza ikipe y'ingabo z'igihugu aperi Football Club na goromahiya yo muri kenya mu mikino ihuza amakipe ya aya mbere wayo kafu Champions League bamaze kumenyekana abasifuzi bane bakomoka mu gihugu cya jibudi ndetse n'abakomiseri b'umukino ukomoka mu gihugu Burundi niwa bazayobora umukino uzahuza apl Football eb na grumahia uzabera kuri stade ya kigali nyamirambo tarikya makumyabimunani uguskingwa 2020 na makumyabiri umunyajibuti suleiman ahmed jama niwe uzasifura hagati mu kibuga riban abdlazak hmed azaba ari umusifuzi mbere wo ku ruhande rashid West West brazil akazaba umusifuzi wa kabiri ku rundi ruhande naho umusifuzi wa waazaba ari mohamed Dilan Gadi ni mu mugihe komiseri w'umukino azaba ari Jean-Claude nio niyo ukomoka mu gihugu cy'u Burundi mu gihe abazasifura umukino wa peyi fudu boru na gura bamaze kumenyekana ikipe y'ingabo z'igihugu ikomeje gukora imyitozo ikomeye ndetse uyu munsi ikaza gukorera kuri sitade ya kigali nyamirambo iraza kwa kiyo ikazaba kandi yariho ejo bundi yari bugesera ikanyanyagira ibitego bitatu ku busa ibitego byatsinzwe na byiringiro na daniel senyimana nakazana bizimana yaniko yatsinze ibitego biri mu mukino wa gishuti peyi fudu boru nyuma yo kugura abakinnyi batandukanye irangamiye kuzagira mu matsinda y'imikino nyafurika ndetse ikazakomeza kugira ijambo mu bikombe by'imbere mu gihugu aho igicaracyacara cyose ifite gahunda yo kuzakegukanaha ngo adatanga umupira uvamo igitego cyane ko umukinnyi wari ugiye kurangira ikipe ye iyoboye ibitego bibiri kuri kimwe uyu mutoza yavanye uyu mukinnyi ku munota wa mirongo icyenda na rimwe umukino uyu mukinnyi wa vinobanesi yatwaye umupira nyuma yo guserebeka neza ariko mbere y'uko akora ubu buryo bwashobokaga kubyara igite uyu mutoza ahise yigira hafi amwambura uyu mupira amubuza gukina nyuma yo kwinjira mu kibuga kwa bwana rafayeli zepeze kandi ari umutoza yahise ahabwa ikarita itukura none ubu yihangayitswe imikino ine mu bwa seri a bwagize buti ubwo umukino wari ugiye kurangira umutoza yinjiye mu kibuga ajya kwambura umukinnyi umupira w'ikipe bahanganye atuma umusifuzo ahagarika umukino kugira ngo amukure mu kibuga amashusho y'uyu mutoza ari kwinjira mu kibuga akambura umupira umukinnyi w'ikipe bahanganye yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga bituma benshi bagaruka ku kuntu jose mponyine yigeze kwinjira mu kibuga mu mukino wo gufasha akambura umupira umuhanzi witwa onimasi